izini ni power ebyiri ku isi mu by'ubucuruzi n'ibindi bwo bigiyemo abibona ndiko cyane cyane cyugura ku bucuruzi hangaha ubu Ushinwa bumaze kugira ku bwiyego kuvuga ngo natwe turaza gufata ingamba zacu kuri Amerika ahubwo se batazifashe ndi bazifata Amerika nta kintu kimwe ifite umunsi yakangisha Ubushinwa mu bintu by'ubucuruzi nta kintu na kimwe ifite yakangisha Ubushinwa habe na kimwe intwaro yonyine Amerika ifite yakangisha Ubushinwa yitwa idolari iyo yonyine ariko anterime ya production mbere yuko Amerika ijya no gushaka isoko hanze abashinwa bo bafite local market Amerika idafite mu buryo bwa population abashinwa bakubiye Amerika hafi inshuro eshanu nenye n'imisago sibyo local market y'abashinwa ubwayo ninini kuri ikiza cyacu hano dufite abantu benshi badukurikira bari muri Amerika yego produit ziba ziri hariya zifloatinga muri Amerika zikomoka mu Bushinwa ntizibarika zifloatinga buravuga ziri mu mazi mu mato mu umva ntizibarika ziva mu Bushinwa wajya kureba noneho overseas muri produit ziva mu Bushinwa n'iziva muri Amerika uyu munsi bihagaze bite n'ibyo Amerika harizo bafite zihenze rwose zimeze neza ariko abashinwa bijyanye na ya politike yabo yo kuvuga ngo no man turns out uzane bitanu turaguha ikintu gisanzwe kigura ibihumbi ijana ako nyine tukigwe gifite karite ya bitanu aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja zisibugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu Kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga facture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 087 38 33 99 cyangwa 087 72 40 20 20 ntabwo uzabyicuza ndagusuhuje kandi ndakwifuriza amahoro n'amahirwe nitwa Jean Didier Ntakirutimana kuri inkuye mu rugeye ive official ni ibisanzwe murabizi tubagezaho amakuru ariko aherekejwe no kuganira kuri yo ndetse no kuyasesengura ive umeze neza ntabwo ari neza gusa turakomeye cyane umeze fresh cyane ku buryo burambye kandi burambuye yes wambaye neza no gutajya wambara nabi ku uyu munsi wambaye neza cyane koko ga frame ndimo ndanareba mu rwose nkabona biraza kuba bisaba cyane hey man noneho ibishimirwa yes amavuta yatangiye kumfa Nirya atagufasheze nuko mvuze nti wambaye neza uyu munsi by'umwihariko ariko ntibigeze banambara nabi rwose abwo inshuti zacu nazo rero twizere ko bari hose bameze neza turabifuriza bihe byiza ndetse no kugira mahirwe mu byo bakora ibyiza ubwo abakora ibibi nabo kandi bisubireho SPTech bagira computer nziza kandi batanga n'ubujyanama mu bijyanye no kuzikoresha bitewe n'iyo ushaka ni abacuruzi ba computer computer nshya computer zakoze accessories za computer ndetse ukabukeneye na maintenance hano nkurangiye ni muri SPTech aba bashobora kukubera abajyanama ku mikoreshereze n'imitunganyirizwe ya computer yawe noneho bakabana kugira inama bijyanye n'ibyo ugiye gukora bakakubwira computer ukeneye bakanayigushakira rero bakorera he ni mu mujyi uteye umugongo igikari cyo kwa Makuza ubu bareba imbere yawe bakorera kuri nivo ya kabiri ya etaje iri impande ya parikingi ya Beka bahamagare cyangwa ubandikire kuri 078 86 85 48 nibiba ngombwa wajyayo cyangwa se mugakoresha ubwo buryo tugendere muri Russia na Ukraine birakomeye bikomeje gukomera biraterwa n'uruhande umuntu abireberamo hazindutse n'ubundi ntabaza ibyo bita alert mu cyongereza bavuga bati ni ntabaza muri biriya bihugu bikunze no kubamo ibintu by'intambara cyangwa se na technology barageze ku rundi rwego bavuga bati dufite amakuru cyangwa se hari ibitero cyangwa se hari ibiza kubarasaho ibintu nk'ibyo ngibyo n'ubundi ku munsi wa kabiri
muri Ukraine bimeze bityo urugamba rurakomeye cyane cyane muri Kursk ndetse n'indi migi nyuranye za Lviv za Kiev za Donetsk n'indi migi nyuranye uburusiya wahoze uvuga kwejo Liputski na Sumy Sumy yo igomba kuba uri kubona bino bavugaga muri Mesopotamia kwa Murabi bavugaga ngo ijisho riri guhorwa iringi yego umwana wawe yavanamo ijisho ry'umuturanyi umuturanyi nawe akaza akanoboramo ijisho ry'umwana wawe bikaba bihwaniyemo bikaba ari ubutabera bwuzuye sibyo nuko abantu barimo bagandi baje kubirwanya akavuga ngo ijisho riho irindi isi yose yahinduka impumyi Sumy bari guhorera ijisho irindi Sumy n'ahantu abarusiya bafashe batoke ababokipye Kursk n'ubundi banyuze Sumy yego retaliation ijyanye na Kursk kuri ampere nk'iya Kursk bisumi ibindi ni bisanzwe byo kuvuga ngo none reka dushyireho agashingura cumi ushatse kuvuga nuko Sumy yakubititse Sumy ubundi mbere yuko Ukraine igaba ibitero kuri Kursk Sumy was safe nta kibazo yari ifite yego ariko nyuma yo gutangira kugakari Sumy na Kursk birafatanye yego ni oblasts zifatanye cyangwa regions mpaka uca makano gato ntana nta kindi kintu kirimo rero iyo barayibombarda cyane iyo rero simba nshaka no kuyibaraho kuko nayo ni nto nyine ni nkumba nkubwira ngo Kursk abantu iyo buri kumva ngo Kursk baba bumva ari ibintu binini cyane cyane reka nguhe nk'urugero yego iriya nzu yawe watuzamo nk'imbeba zingahe kugira ngo buri mwanya habe hari imbeba uvuga uti imbeba zigaruriye inzu bagira ngo bamenye inzu ufite uko ingana cyakoza mugani cyo gisubizo ntabwo ntabwo imbeba ibikiri zajya mu nzu ingana kuriya ngo uvuge ngo zuzuye inzu yego none zitanabuja ari imbeba zifitiye ubumuga zibereye ahantu hamwe waba ufite ubwinyagamburo bwo gukoramo ibindi ni ahantu hato cyane rero niriya Sumy ntabwo ari nini ariko niyo bagaba igitero kimwe muri Kursk kiremereye bahita bagaba ikindi muri Sumy noneho ibindi bikaba udushingura cumi bagenda bakomeza imbere cyangwa se bajyana ahandi ubwo twavuga ku bijyanye no ku rugamba uko bimeze wenda abantu baraza no kubyinjiramo mu kiganiro neza ariko nabonye na Airbase ya OTAN cyangwa NATO mu Budage bakomeje kuryamira amajanja nabo kuko hashize iminsi hagaragaye ko bishoboka ko iriya base ishobora guterwa ndetse turaza no kureba ibijyanye n'ubushinwa buravuga ko ibihano companies zabo ziherutse guhabwa bavuga ko bafitanye ties n'uburusiya ubushinwa buzakora ibishoboka byose nabwo bugafata ingamba zijyanye nicyo cyemezo cya Amerika na Amerika yafashe icyo cyemezo cyo guhana izo farms cyangwa se company umuntu avuze mu buryo bwumvikana inganda ama company niki ariko reka duhere kuri OTAN mu Budage hariyo base air base yabo ndetse imwe muzikomeye bavuga ko kuri ubu ngubu baryamiye amajanja sinabo bwa mbere babitangaje cyo kubongeye kubisubiramo ni mu mujyi witwa Gelenikirchen sinzi nambivuze neza ariko baravuga ko baryamiye amajanja kubera ko bafite amakuru abavuga ko akomeye yuko Burusiya bw'ubutasi Burusiya bushobora kwatera Burusiya bushobora kwihandagaza reka mbyite kwihandagaza bugatera base ya OTAN directly ubungubu haracyari kare Uburusiya bwasibuye ahantu guhera muri 2008 niba ntibeshye ko muri OTAN ahantu 35 bashobora gukubita mu gihe habaho intambara iri ni kreyere sibyo muri ahantu 35 uri ujubona iyo udafite amafaranga ahagije kuko ibyo umuntu akenera biri unlimited yego dukenera ibintu birenze ibyo dushobora buryo ufite miliyoni usaga ukeneye n'indi oya ni ukuvuga ngo nk'ubu mpaye nk'icu siko ndi kwifuza nyinshi aho yahagize unyihera 200 iyo namenyereye kujera neza niyo mbarira byoroshye yanangiye kujya mu bintu bigoye nshobora kubara ibyo nkeneye hasanga ntiyavamo akora icyo bita list of preferences
nubwo nkeneye ibi ariko hari byo nkeneye nyine simusiga yego mu byabasha kuvama hari biruta ibindi kuba mbikeneye ibyo akaba ari byo nkugura ibindi nkategereza ko nzongera kubona ibindi 2100 yego uburusiya bwakoze urwo rutonde rw'ahantu 35 muri botani bazahera bakubita sibyo mu ntambara nikleri ngo bakaba baciye intege otani ariko nyuma barakomeza bajye nahantu bahera igihe aribo batangiza intambara kuri otani bimeze nko kwerekana umufano kubabwira ngo in case twarwana murebe ibyo twakora ibyo bikaba ari ibihugu bitatu batekerezaga bya Baltic States yego bashobora gukubita mu kwerekana no kubabwira ngo none nimba mubishaka muze tubikore habaho ugusibura mu kiswe unthinkable operation ibyo bintu mba mvuga biri documented ni ibintu washaka ukabona sibyo si ibintu biri imaginary ntabwo bishoboka ibyo ntibizanabaho ababwiye ngo twatangiye uyu murongo tuvuga ngo siroga yacu ni nothing but authentic cyo kozari ikiganiro nigeze kwinishya cyo cyari gifite siroga yihariye yitwaga ngo nkuye mu rye ive official library without walls kandi byo byombi biri complementary mu bitabo habamo authenticity niyo mpamvu navugaga n'ubundi icyo kiganiro nakitaga igitabo ni kiganiro nakoreshaga ndezima ibitabo ariko kubera ya mpamvu y'amaso mbona rimwe bizajya bigorana maso yarame mu kibiganiro byinshi binsaba umwanya abantu bankurikira barabihombye ariko suni byegeranye byo ndabaha ndetse nta nubwo iki cyumweru iyi weekend irenga ntatangiye yego iyi weekend ndatangira wenda kabe kamwe mu cyumweru ariko mugomba kubaho mu konsoma ibyegeranyo nakoze kandi mu buryo buri poetic ni bwa buryo nta bundi buryo tuzakoramo ibyegeranyo umuntu ukunda ubusizi ukunda poetry agomba kuba akurikira ibyegeranyo byacu ndetse iki cyumweru ikigeranyo turi buhereho ni ikikwereka uburyo abantu benshi duta umwanya mwinshi ku ishuri ibi byo kwiga mu buryo buri fomo uburyo amashuri arema abakene noneho turebe umuntu se yareka kwiga igisubizo ni oya tukwiriye no kwiga ariko si uwiga akwiriye kwiga ate akwiriye kuba ashaka iki bikwiye gukurikirwa n'iki ni inspiration navanye ku musore w'umunyarwanda witwa Katabarwa ufite PhD yize mu Bushinwa namonye ari kuganira na Sabe uri Brown w'inzobe rwose asa nka Neymar cyane umuhungu w'umujene cyane wabonye iri anzu nge ntabwo njye ndeba ibintu biri success y'ibiboneka ntabwo ariyo mpa agaciro cyane ahubwo ubwonko bwe bwicariye iki the guy afite ubwenge n'ubuhanga bivanze ko abantu benshi tugira ibibazo ugasanga umuhanga ntafite ubwenge cyangwa ugasanga umunyabwenge ntafite ubuhanga the guy has both nibyo bintu niwe navanyeho intuza bituma ngira utuntu ntangira kudocumentinga tundi rwose weekend birakunda yego wari ukivuga nari mbihereyeho mbabwira ngo twebwe we deal with facts yego and authenticity niyo mpamvu umva n'izo moto zacu ziri complementary zuzuzanya ibyo mbabwira birahari sibyo muri unthinkable operation ho abarusiya batekereje gusibura imijyi yiganjemo iyo mu Bufaransa ndetse no mu Bwongereza ni nuclear states ibyo bihugu byombi yewe bari no mu bambere bagize izo ntwaro bari mu bambere bagize izo ntwaro umurusiya ntabwo yabanje kuzigera mu Amerika yarabanje binyuze mu mugore uri abagore badafasha cyane mu butasi by'umwihariko ubushingiye ku gitsina Uburusiya bwabashije kwa kwayaringa iyo science y'intwaro kirimbuzi uyu munsi nicyo gihugu gifite nyinshi mu isi nacyo gifite izikomeye kurenza abandi
ariko cyo na leta zunze ubumwe za Amerika bihariye nyinshi muri zo bafite 90% by'intwaro kirimbuzi ziri mu isi. Ibisobanura ngo umuntu wese warwana na n'Uburusiya Amerika ikitaza yaba ari mu bibazo. Imiterere y'Uburusiya ubwayo ni natural defense. Ingano uko Uburusiya bungana amazi abukikije ubwatari inyanja nini cyane akenshi ako bukora kuri nyinshi amashyamba za Siberia urubura ahatandukanye Uburusiya bufite defense iri naturelle mu buryo bumwe uko kuba kubunini bikaba indi defense ikora na buhanga rikaba indi defense igisirikare gikomeye force de frappe ikaba indi defense izo ntwaro kirimbuzi zikaba indi defense umuntu wese wa Rwanda nabwo Amerika ikitaza yaba ari mu mazi abira kandi iyo scenario irashoboka cyane ku Burusiya bwase kuri umuntu ufite n'izo ntwaro kirimbuzi cyangwa uri no muri otani Amerika ikitaza uretse ko byaba bisobanuye irangira rya otani kandi Amerika ntacyo uretse hegemoni yayo izagwa yabiri muri otani yabitarimo Amerika ntacyo yahomba militarily ngo ntiri muri otani hahomba ibindi bihugu byiringiye Amerika kuko usanzwe Amerika ni nka shield yego ingabo ni niyo irinda ya indi ya kinyarwanda cyangwa n'abarundi bajya babigira n'abandi muri Afrika abarundi n'abanyarwanda rega turi bamwe cyake turi bamwe abantu babizana n'izindi mpamvu turi bamwe rwose mu buryo 99% kwanza tureke no kuvuga ngo abarundi n'abanyarwanda twe wenda duhuza n'imico cyane n'urundi abanyarwanda abarundi abanyekongo turi abantu bamwe cyane kurenza n'abandi cyane rwose ne politisiye nuko bagira gutya bakagira ubyo bivanga vanga cyangwa nabandi kumwe kuri abo bantu mu burengera zuba bwisi barabivanze ubundi on elle même rero tugiye aho mu Budage Ubudage kuki bwikanga Ubudage hari projet bafite na leta zunze ubumwe za Amerika yo kuhashyira intwaro zirasa kure cyane sibyo yatangiranye n'uyu mwaka ariko izarangira muri 2026 kurasa kure mu Budage no kurasa uri mu Budage kurasa kure no kurasa ni mu Burusiya no kurasa mu Burusiya abarusiya rero iyo yarabarakaje sibyo Abadage ni bamwe mu bantu basanganywa amateka n'inzigo no Burusiya guhera mu ntambara ya kabiri y'isi yose Uburusiya nibwo bwatsinze Ubudage mu ntambara ya kabiri njya ntabihurizaho n'abantu hano ariko nkabinkine nka kwihorera ngiye byo nkubwira ubufite umwanya wawe wo kujya kubishaka ukabireba cyangwa ukamvuguruza uko byumva ariko iyo ni facts that you can't deny Abarusiya nibo batsinze Ubudage mu ntambara ya kabiri y'isi yose not Abanyamerika they claimed victory but they didn't emerge victorious muri iyo ntambara iyo ni inzigo bafitanye muri iyi ntambara Ubudage buri mu bihugu byafashije cyane Ukraine uriya Ubudage Ubwongereza na Amerika nibo baza ku isonga abafaransa igize inyuma ibifaru bikaze byakoze muri iyi ntambara bya Leopold ni by'Abadage intwaro nka Taurus ni z'Abadage amafaranga menshi n'ay'Abadage ibyo bihora biba positiona nk'umwanzi w'Uburusiya uri primo yego ikindi twibuke kuba byemera iyi ni intambara y'ubutiti ivuguruye intambara tubona muri Ukraine intambara y'ubutiti ivuguruye kimwe mu bintu byerekanye ko Uburusiya butsinzwe mu ntambara ya kabiri mu ntambara y'ubutita no gutakaza Ubudage bw'Uburasirazuba bwarabaye abakomunisti hasoza ihirima rya Mille de Berlin kare kutarwaganya mu Budage mo kabiri yego ariko ibyo nkaho bidahagije Ubudage cya gice cy'Uburasirazuba cyari muri wavuga ngo nacyo cyarebwaga n'amasezerano ya Varsovia Pact kinjizwa muri otani Ubudage bwose bujyamo buryo binjizamo nka kwise cyangwa se igice cy'Ubudage bw'Uburengerazuba nta kibazo cyari gihari kuko ntibwegereye cyane ubu ariko kuko Ubudage bwari bwamaze kuba unified
bashyizemo ubudage bwose amasezerano y'ubuda ya utani na n'uburusiya mu ntambara mwirangizwa ry'intambara y'ubutita yabuzaga otani kwaguka eastwards basatira uburusiya yego ariko it happened none bahereyaho kandi aho hari ha making aga sense kurenza ibihugu bindi byahoze biri muri leta zunze ubumwe z'abasoviyeti uko kwikanga rero gushingiye ku cy'abadage abarusiya bamaze iminsi mu myitozo ya kirimbuzi nta uzi ngo badateganya kurasaho intwaro kirimbuzi ariko bakoze imyitozo ya kirimbuzi bafatanyije na Belarus bakora imyitozo yo kurasa kirimbuzi bafatanyije n'Ubushinwa nta uzi ngo bashaka kurasahe kandi kurasande buri wese abayeho umutima uhangayitse umugani wa Jay Paul umutima udiha noneho ubudage bw'inzego zabo z'ubutasi zikababwira ko bakwiriye kwitonda ko hari ahantu hashobora kuraswa ni santire ni kreye bo barakubwira ngo ni ikigo cya gisirikare gusa ni santire ni kreye ya neta yego bahazi nk'ahantu hakomeye bakavuga bati aba bantu bashobora kuharasa inikesi twaba ni nko gutanga impunzi yo kuvuga ngo twarabivuze cyangwa se utani igira ikikora na avanse ariko simbona uburusiya buharasa unless intambara yeruye na utani yaba yatangiye urusiya ndakubwiza ukuri ntabwo buzatangiza intambara kuri utani intambara uburyo buzajya buyikora kuri utani ni ukubakubitira muri Ukraine ni ukubasabota bakoresheje abantu bari interne iwanyu cyangwa se ibitero by'iterabwoba tugiye kwinjira mu ntambara y'iterabwoba kurenza ibindi bihe ibi bita ngo ni ibitero by'iterabwoba uzajya ujya kubona uwo ni Islamic State yarashe mu Burusiya kuko ntibaho ntabwo wabonye kwataraho uko byagenze se nyakuzonga mwazani 200 wenda turazi kubiganira gukonja kwe nk'uko wabivugaga gushingiye kuki intambara narakubwiye ngo yahombeje abanyaburayi bose except Ubwongereza sibyo Ubufaransa bwo buri ku gasongero k'abahombye bwahombye ibihugu hafi ya byose bwari bufitemo influence muri Afurika by'umwihariko French speaking countries ubu basigaranye influence nayo navuga itari nini muri English speaking countries countries that they didn't colonize icyubwacyo ntabwo ari ikintu ni nko kuvuga ngo uri kurema diplomasi nshya nyamara ufite ahantu wari warashinze umuzi ariko uri kuba uprooted who is behind iyo corrupt ya influence y'abafaransa muri Afurika no Burusiya which is a result y'iyi ntambara ya Ukraine no Burusiya sibyo icyo ni igihombo gikomeye ku Bufaransa mu bijyanye n'ubukungu Ubufaransa bwaragombye sibyo yego hiyongeraho n'ingabo zabwo zagiye hariya zimwe zirahagwa cyangwa se ntibyazihira abafaransa rero agahinda kabo karumvikana Macron yaproposaga abo muri otani ko ibintu ari bibiri nibarwane n'Uburusiya babugwishe bitari ibyo buzakomeza guhombya ibihugu birimo Ubufaransa ntacyo kuramira makuru yari afite niba hari umuntu muri otani washakaga intono ntambara kandi wavuga ngo afite ukuri akurikije uko ibintu bimeze ni makuru makuru yageze naho arakara avuga ko ibihugu by'i Burayi byisanga mu bibazo bishyirwamo na Amerika kari bishoboka yakongera gufata icyemezo nk'icyafashwe na Charles de Gaulle cyo kuvana Ubufaransa muri otani Ubufaransa bugarutse mu jomundi na bugarutse mu na Sarkozy muri 2009 ubundi bwari bwaravuyemo amaze imyaka ibiri agiye ku buyobozi kimwe mu bintu banamwibukiraho yakoze rwose Sarkozy de Gaulle yari yarabuvanye sibyo na makuru yongiye kutinyuka kuvuga icyo kintu ntabwo it is not a simple declaration ni statement ifite uburemere bunini ku munzani hakubi nabanza binajyana na depression nguciye mu ijambo Ubufaransa bwatakaje bwa Bufaransa bwo hambere ntabwo abantu ntabwo bakigire influence mu nisi they are no longer as powerful as they used to be never
birasaba kubongera kubaka kabisa mu bukungu buryo ntabwo abafaransa baragwa cyane kuko bize ubwenge ari natekerezanga abafaransa ni bari kagusaba Afrika mu bukungu bazangwa oya ntabwo okay ntibazamera nkuko bari bameze ariko bize urebye navuga ngo tertiary industry sibyo ndetse ukareba muri kwisa abantu banywa inzoga bazakomeza kuba benshi kuva isi yabaho inzoga n'ubusambanyi ni ibintu bitigeze bibura bakiriye ni nayo mpamvu umwuga wa mbere wageze mu isi ari ubusambanyi kandi abantu basambanaga kuko banyweye inzoga niyo mpamvu nge babwira ngo inzoga yabanje mbere y'ubusambanyi ni umurengo ubundi utangira ubusambanyi ari umuntu wabaye usambana uba wari utariye ntabwo bijyamo sibyo icya kabiri ibyo bizagumana n'abantu abafaransa barayoboye aho hantu ku nzoga wayini nziza ntubabwire ngo muzabibu ngo wera muri Israel ngo wera muri Afrika ngo wera wayini nziza niyo mu Faransa uyu munsi kumyenda abafashionisti badukurikira barabizi yego mu Faransa ntabwo uza kumuhiga kuri marque sibyo uyu munsi mwisi ya sport barimo kandi n'isi icuruza mwisi y'ubukera rugendo barimo niyo mpamvu nakubwiye ngo mu ruganda rwa service n'ibindi barahari ibyo rero turi kugana mu isi aho bizajya bicuruza ntabwo bari buze kuva mu gitondo ariko bari gutakaza ikintu gikomeye baratakaza influence urebe ibihugu byavugaga igifaransa biri gushiftinga byigira mu bivuga icyongereza urebe ngo aho bagifite ijambo nihe nabyo rero bishobora kwafekta ubukungu mu bundi buryo erega ntabwo inosiyo mu burengerazuba bw'isi yatumye n'ubundi bihugu twubaha cyane tuvuga cyane ari Amerika ubwongereza n'ubufaransa pururiye ni ukubera izo ndimi zabo ni igifaransa n'icyongereza ni ukubera iyo gugo yabo iyo ugiye gushaka ibitabo ubishaka mu rwego rurimi bisanga ugomba kurwiga you are consuming their culture yego ururimi ni component nini cyane y'umuco niyo mpamvu abashinwa uzabona ahantu hose bari gutangira kwinjiza abantu mu kwiga ururimi rwabo ntabwo bari gutangira ahubwo ni ibintu bigeze bakubwira ngo wenye hangi hungu yego ibyo kutubwira ngo uzi icyongereza ngo uzi igifa no iga ururimi rwacu cyangwa mandarin abarusiya nabo barabikora yes uzasanga abanyarwanda benshi bize mu Burusiya bavuga ikirusiya cyiza including uyu mubyeyi ejo ndi wayoboraga uherutse mbere yuko bashyiraho guverinoma mu minisitiri wa nyuma wirukanywe ninde uyu wazize iki gishanga cyane ni Mujawa Mariara yego Dr. Mujawa Mariara yes uriya buriya nawe mu banyarwanda bavuga ikirusiya cyiza arimo abakizi ku buryo burambye undi ntekereza ashobora kuba akizi ni Madame Louise Mushikiwabo uriya ele parmi le polyglotte dufite hano mu Rwanda azi kitwa ururimi koko ya kabisa ariko tumaze kugira abanyarwanda benshi nzi n'undi bitwa Dr. Kanobana z'ikirusiya ari abanyarwanda benshi bazi ikirusiya nabo baba batangiye kugenda muri uwo muco izo ndimi zabo ubona zigenda zikadukoloniza n'iziri mu bintu badufatishije ibitabura bisoma mu rurimi rwabo gugura bikora mu rugo urashaka ubushakashatsi mu rurimi rwabo urajya gupresenta ibyuzi mu rurimi rwabo icyo rero ni ikihomba abafaransa bari kugira ku rwego muri future generations abafaransa bashobora kuzabura abantu bavuga igifaransa nabyo bikaba byabagwisha kandi uruhare rurimo Uburusiya barimo babitangije ugucecika kwa makoro rero gushingiye ku kugwa kwa politike ye internally ngira ngo wabonye ko amashyaka atari ririya bye rya marche ari kugenda mu byimbana ku rwego bimusaba kuzana kata mu matora ku bundi kabaye harimo kuba yaragiye bamurya sin ku byifuzo bye ku migendekere y'intambara uko gucecika niho gushingiye rwose ariko jyewe aho nahereye mvuga ngo washobora kuba akura inspiration kuri Nicolas Sarkozy suko wenda bahuje muri byose ariko mbona hari ukuntu bahuje mu kwemera ko simultaneously cyangwa mu buryo bujyana agomba kuba muri alliance ya OTAN cyangwa mu guhengamira mu burengerazuba bw'isi cyane ko nawe arimo muri European Union makuru ntabwo bahuye kuko makuru yongiye no kuvuga ku Bufaransa yabuvanamo muri OTAN ni ibintu bihari rwose yego ariko noneho ibyo byose bikanajyana no gukomeza gushaka uburyo kintu ubundi araza no kugira uburyo kina Global South bahuza
na bira bihugu bindi nk'ubushinwa ibintu nk'ibyo ngibyo ntaze kwikwi ari bibita ngo poli ngo politics ngo politics ngo vungwa isolation ngo politics of isolation ni kimwe mu bintu mbona makora ashobora kuba agendera akavuga ati ninkomeza gusakuza cyane ko nshyigikiye Ukraine ariko ntashaka gutakaza nibyo bihugu bishyigikiye Burusiya biraza kugenda bite akaba ariyo mpamvu ashobora kuba yaracecetse ajya ari modele mukuntu makoro ari modele mukuntu uko niyo mpamvu ashobora kujya kudiringa na Xi Jinping uruzi ko na Xi Jinping kwa nyasi igihugu cyo mu burengerazuba bw'isi ntabwo ari ibintu bisanzwe ariko il a visité Paris yego ntabwo ari ibintu bisanzwe Macron yasuye Putine baraganira nubwo Putine yamushyize ku meza ya metero 10 na zingare rano mwirato ebira no gutinya mabuzo abanyapolitike tuzanabikoraho abanyapolitike bavugwa cyane mu bupfumu n'amaruzi rero ntabwo ari bose ariko hari benshi bavugwamo aba noneho bibugu biteye imbere baba bazwiho nyine kuba yanakuruguruzi buzakwikira nyuma y'umwaka bakabukuruga mu kwambira ukazapfa mu kundi kwambere yego niyo mpamvu uzabona nka Putine we numuruzi cyane nibyo Putine abanzi babicisha uburuzi uzarebe atunguruzi bwitwa nimba ari Novochuk buriya bwahitanye abantu benshi rero nk'umuntu w'umuruzi nawe abafite ubwoba bazi ngo bigenda bite ubushinwa nk'igihugu kiri powerful cyane cyane mu bintu bijyanye na economy muri isi ya none ahangaha iyi administration ya Biden baherutse kugira gutya baravuga bati hari ama companies tugomba gushyira kuri control list y'ibyo bazani n'ahangaha muri Amerika kuko tuzi dufite amakuru yuko bakorana n'u Burusiya ibyo byonyine bigatuma bashyirwa kuri control list hanyuma rero igihugu cy'Ubushinwa nta kurya iminwa baravuga ngo ibimbwibi mukoze natwe turaza gukora measures turaza gushyira mu gufata ingamba turaza gufata ingamba ubushinwa ubundi mu bintu bijyanye n'ibintu biri military nabonye bukunze kwituriza cyereke n'indi ngamba bazafata ntabwo ziri military ntabwo ziri military nubundi baravuga ngo zafata economic yego izi ni ni power ebyiri ku isi mu bintu by'ubucuruzi n'ibindi bwo bigiyemo wabibona ndiko cyane cyane cyugura ku bucuruzi ahangaha ubu Ushinwa bumaze kugira ku bwego kuvuga ngo natwe turaza gufata ingamba zacu kuri Amerika ahubwo se batazifashe ndi bazifata Amerika nta kintu kimwe ifite munsi yakangisha Ubushinwa mu bintu by'ubucuruzi nta kintu na kimwe ifite yakangisha Ubushinwa habe na kimwe intwaro yonyine Amerika ifite yakangisha Ubushinwa yitwa idolari iyo yonyine ariko anterime ya production mbere y'uko Amerika ijya no gushaka isoko hanze abashinwa bo bafite local market Amerika idafite mu buryo bwa population abashinwa bakubye Amerika hafi inshuro eshanu nenye n'imisago sibyo local market y'abashinwa ubwayo ni nini kuri ikiza cyacu hano dufite abantu benshi badukurikira bari muri Amerika yego produit ziba ziri hariya zifrotinga muri Amerika zikomoka mu Bushinwa ntizibarika zifrotinga buravuga ziri mu mazi mu mato mu umva ntizibarika ziva mu Bushinwa wajya kureba noneho overseas muri produit ziva mu Bushinwa n'iziva muri Amerika uyu munsi bihagaze bite ni bya Amerika harizo bafite zihenze rwose zimeze neza ariko abashinwa bijyanye na ya politike yabo yo kuvuga ngo no man turns out uzane bitanu turaguha ikintu gisanzwe kigura ibihumbi ijana ako nyine tukigwe gifite karite ya bitanu bari bifite amasoko ubu ino kamera turi gukoresha sinshinwa ntibyagutungura karite yayo ya mbere igura nka miliyoni 10 cyangwa 15. Ariko iyo kuri miliyoni ebyiri uragafunukura kabodu ubugafite ukajya kugura lensi inyuma sibyo kubera iki nyine baravuga ati aha ariko iyacu ntabwo ari inshinwa sinshinwa ariko nuko bagira nyinshi wenda bafite n'ubushobozi bwo kwigana bo akaza gakora ikintu kimeze nk'iki ngiki ati turakigwa kuri make niko bigenda kandi ntibigutungure usanze ari inshino bara yanditseho gutya singiye kubabwira iyo dukoresha bara yanditseho gutya kandi tuvuye mu Bushinwa icyo uvuga nicyo sibyo
abashinwa yo ati ya piratage bayirenzeho ndi muntu ariko na karite barayitunga y'urundi rwego bakatunga amasoko menshi hirya no hino abashinwa ntabwo bari inyuma mu burezi kwanzirika nkubwire mu magambo make ibintu abashinwa barusha amerika amerika itabarusha niyo yagirite abashinwa barusha amerika population sibyo iyo ni kimwe ubucuruzi yego abashinwa barusha amerika umuco ntabwo bigeze batu umuco baracyafite identite yabo sibyo abashinwa ugiye kureba mu bijyanye na production bavuga ngo ni mbiri mbiri akintu kinini amerika barusha abashinwa bayirusha ubunini amerika wajya kureba ibintu irusha ubushinwa birimo kimwe kizapfa cyo kuza cyo nemera ko gikomeye cyane cyitwa idolari idolari riruta iri rubri ndabyemera ariko ubuhangange n'ubudahangarwa bw'idolari ntibuzahoraho yego sibyo wajya kureba rero iri rubre ariko rubre rubre ni rya Rusiya iri yuan rubre ni iryo Burusiya ni iryo Burusiya iri yuan yego abanyamerika idolari ryabo niyo ntwaro kirimbuzi bafite aho barusha iri yuan irya Abashinwa yego ariko igihe BRICS izabimaze kugira ifaranga ryayo ayo mateka ashobora guhinduka abanyamerika barusha ubushinwa natural resources burya munsi y'ubutaka amerika ntikenye abashinwa bo munsi y'ubutaka harimo ubusa Mama nabo bararamajoro kabisa. Ngo bakurara amajoro. Aragowe. Banze Imana iri kubarema rwose ikintu cyitwa mu butaka nzi kuringaniza. Icyo cyo abanyamerika bakirusha ubushinwa bakanabarusha kubyiba buri Amerika ifite umutungo mwinshi wa itarakoro kuko ifite handi yisagurira. Cya gatatu Amerika navuga irusha ubushinwa ariko ari cyo ubona ubushinwa ubuhinde n'ubusi bari kurwanya Amerika mu buryo bwa influence politique imperialism Amerika irakomeye irabarusha maka gufu ukuntu ariko kuvuga ngo ubushinwa bwa bufatira ibihano birashoboka cyane rwose yego Ive reka ngushimire ndetse n'inshuti zacu zabanye natwe nabo mbashimire wakoze cyane